Ndabashuhuje bene data bakundwa bakunzi b'ikiganiro Menya Ukuri, muri kumwe n'umuvugabutumwa Muhongerwa Goreti. Reka nsenge Imana hanyuma mbagezeho ubutumwa bwiza Imana yampaye kugabana namwe kuri uyu munsi. Uwiteka Mana yo kwizerwa no kwiringirwa, nkwaye icyubahiro n'ishimwe Uwiteka Mana yanjye kubw'ubu butumwa bwiza umpaye kugeza ku bantu bawe. Ndagusaba rero Mana isumba byose kugira ngo ufungure amatwi y'umwuka ya buri umwe wese nyagora ku ngoma uzumva ubu butumwa, kugira ngo abashe kumva icyo uvugana nawe mu ijambo ryawe. Mana ndakwinginze kugira ngo Mwami ubu butumwa buhindure benshi, ubahindurire ku kuba abushaka ko babaho. Nsenze nizeye nyuze mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo, amen. Imana yampaye ijambo riri mu Ngoma za kabiri ibice 32. Turasoma duhereye ku murongo wa mbere. Ni amagambo maremare ariko arimo ubutumwa bwiza. Ubutumwa rero bazaniye bufite umutwe uvuga ngo wowe wishingikirije kuki. Aravuga ngo hanyuma y'ibyo no hanyuma y'uwo murava yagize, Senikerebu umwami wa Ashuri araza atera i Buyuda, agerera yerekeye imidugudu igoswe n'inkike, yibwira ko azayihindurira. Hezekiya abonye ko Senikerebu aje agambiriye gutera i Yerusalemu, ajya inama n'abatware be n'abakomeye bo mu bantu be yo kuziba amasoko ari inyuma y'umurwa. Baramufasha. Abantu benshi baraterana baziba amasoko yose n'akagezi katembaga mu gihugu hagati, kuko bagiraga bati niki cyatuma abami ba Ashuri baza bagasanga amazi menshi. Arikomeza asana inkike yose yari yarasenyutse, ayireshyeshya n'aho iringanirira mu minara, asana n'iyindi nkike y'inyuma, akomeza Imilo umudugudu wa Dawidi, acurisha intwaro zo kurwanisha n'ingabo, agira nyinshi cyane, kandi ashyira abatware b'intambara mu bantu, abateraniriza aho ari mu muharuro wo ku irembo ry'umurwa. Ababwira amagambo yo kubanezeza ati, nimukomere mushikame, ntimutinye kandi ntimukurwe umutima n'umwami wa Ashuri cyangwa ingabo ze zose ziri kumwe nawe, kuko iyo turi kumwe ikomeye iruta abari kumwe nawe. Mu ruhande rwe ari kumwe n'amaboko y'umubiri, ariko mu ruhande rwacu turi kumwe n'Uwiteka Imana yacu, niyo idutabara kandi ije kuturwanira intambara zacu. Nuko abantu bishingikiriza ku magambo ya Hezekiya umwami w'Abayuda. Reka tube duhagaze hano ku murongo wa 8. Urumva umwami Hezekiya amaze kumva ko uyu mwami wa Ashuri agambiriye kuza kubatera, kubarwanya, agambiriye kuza kubagirira nabi, nawe yakoresheje ubwenge bwa muntu, atangira kwegeranya ibirwanisho, atangira nawe kwitegura kurwana iyo ntambara mu buryo bw'umuntu. Atangira kwitegura nk'uko abasirikari iyo bari ku rugamba bahanganye n'umwanzi, nabo iyo bamaze kumenya imigambi y'umwanzi nabo bacura indi migambi. Hezekiya rero amaze kumenya ko Senikerebu agambiriye kuza gutera i Yerusalemu n'i Buyuda, nuko ngo atangira kuziba amasoko. Abwira abantu, baramufasha baziba amasoko y'amazi. Ubwo hari baribwiraga bati izi ngabo niziza zikabura amazi, zikagwa umwuma, nibura tuzashobora kuzitsinda, tuzirushe imbaraga. Ndetse ntibyagarukiraho,
ngo yegeranye intwaro, ashaka intwaro nyinshi, ashaka abatware, yegeranya ajya inama n'abatware be n'abakomeye bo mu bantu be yo kuziba amasoko ari inyuma y'umurwa. Baramufasha, abantu benshi baraterana baziba ayo masoko. Urumva barimo kwitegura urugamba, baziba ayo masoko aho amazi atemba hose hagati mu gihugu. Baraziba ayo masoko yose kugira ngo za ngabo zibahagurukiye kubatera niziza ntizizabona amazi yo kunywa. Ngo arikomeza, akantu nakunze cyane, uyu mwami Hezekiya ngo arikomeza, nubwo yari yumvise ko uyu mwami wa Ashuri ahagurutse amuteye ndetse kandi afite amaboko akomeye, ntabwo yagize ubwoba ngo acike intege, ntabwo yahangayitse, ntabwo yicaye ngo aganye, ngo ahagarike umutima avuga ati ndabigenza ne, ahubwo ngo yarikomeje, arikomeza asana inkike yose yari yarasenyutse, ayireshyeshya naho iringanirira mu minara, asana n'iyindi nkike y'inyuma. Uwo ni umurongo wa 5. Ngo akomeza imiro umudugudu wa Dawidi, acurisha intwaro zo kurwanisha n'ingabo agira nyinshi cyane. Imana yacu nishimwe. Hezekiya asana inkike, arazikomeza, yibwira ati aba banzi baduhagurukiye be kuzaza batwirohamo, igihe bazajya kurwanira gusenya inkike kugira ngo batugereho, ubwo natwe hari icyo tuzaba twakoze. Ariko uyu mugabo ngo arikomeza. Imana yacu nishimwe. Hezekiya arikomeza. Nawe ugiye wikomeza. Ese wowe wigezweho n'ibikomeye ukora iki? Aho ntucika intege ugasobekwa n'amaganya, aho ubwoba nibukwica bukakubuza no kugira icyo wakora, ukamera nk'umurwayi, ukamera nk'ugushije ishyano. Ariko Hezekiya tubera urugero, nubwo yarabonye abanzi be bamuhagurukiye, ngo yarikomeje arakora. Imana yacu nishimwe. Hari abagira ubwoba bakananirwa no gukora imirimo bakoraga, bakayica igapfa kubera ubwoba. Ubwoba ni ubwa Satani, mujye murwanya ubwoba muri mwebwe. Umuntu iyo afite ubwoba ntacyo ashobora gukora ngo akigereho, nta kintu ashobora kugeraho na kimwe. Ubwoba ni intwaro ya mbere umwanzi Satani arwanisha gutsinda abantu. Iyo wagize ubwoba uratsindwa. Iyo wagize ubwoba ugatinya umwanzi uguhagurukiye arakunesha. Ariko iyo wikomeje ukiyungamo imbaraga, ubasha guhangana nawe ukamutsinda. Reka twumve umurongo wa 6. Ngo kandi ashyira abatware b'intambara mu bantu, abateraniriza aho ari mu muharuro wo ku irembo ry'umurwa, ababwira amagambo yo kubanezeza ati nimukomere mushikame, ntimutinye kandi ntimukurwe umutima n'umwami wa Ashuri cyangwa ingabo ze zose ziri kumwe nawe, kuko iyo turi kumwe ikomeye iruta abari kumwe nawe. Imana yacu nishimwe cyane. Abantu bikomeje kuwiteka Imana baba bafite ibyiringiro bihamye, ntabwo batinyishwa n'ibibahagurukiye. Imana yacu nishimwe. Ese ko tubona uyu mwami Hezekiya yakomeje abantu, akabaremamo ibyiringiro, akababwira ati nimuhumure, nimukomere mushikame, nimutinye, kuko iri muri twebwe. Imana twikomejeho ikomeye kurusha abari kumwe n'izi ngabo za Ashuri. Imana yacu nishimwe. Izi ngabo za Ashuri zari zishingikirije ku mbaraga, zari zishingikirije ku gukomera k'umwami wazo. Uyu mwami wa Ashuri yari yishingikirije ku mbaraga ze, ku gukomera kwe. Nta mana yari iri muri we, ntabwo yari azi Imana, basengaga ibigirwamana. Yumvaga ko akomeye, yumvaga ko gukomera n'imbaraga afite ari uziha. Ntabwo yari azi ko hari ikindi cyabasha kumuhangura. Ariko izi ngabo z'Abayuda, izi ngabo za Hezekiya aziremamo ibyiringiro. Arababwira ati nimuhumure, ntimutinyishwe n'umwami wa Ashuri n'ingabo ari kumwe nazo, kuko iri muri twebwe iruta iri muri bo. Kuko iyo turi kumwe ikomeye iruta abari kumwe nawe. Imana yacu nishimwe. Uyu mwami wa Ashuri yari yishingikirije ku ngabo zikomeye, ariko Hezekiya yari yishingikirije ku Mana yaremye ijuru n'isi. Yari yizeye imbaraga z'Imana ishobora byose.
mwene data wowe unteze amatwi, ese wowe wishingikirije kuki? Ibaze nanjye nibaze, wishingikirije kuki? Iyo ugeze mu bikomeye niki wishingikirizaho? Aho nawe ntiwishingikiriza ku mbaraga zawe nk'uyu mwami wa Shuri, aho ntiwishingikiriza ku bwenge bwawe, aho ntiwishingikiriza ku bakomeye bo mu muryango wawe, aho ntiwishingikiriza ku bintu by'iyi si, ku butunzi bw'iyi si waba ufite. Nshuti yanjye, ndakugira inama yo kwishingikiriza ku Uwiteka Imana. Abishingikirije ku Uwiteka Imana ntibajya baneshwa. Turaza kubibona muri aya magambo y'Imana yanditse muri iki gitabo cy'ibyo ku Ngoma za kabiri ibice 32. Turi buze kureba ukuntu abantu bishingikirije ku Uwiteka Imana ijya ibarwanirira ikabatsindira abanzi bayo. Turi buze kureba abantu bishingikirije ku Uwiteka Imana babasha kurwana bagatsinda ibibarwanya. Imana ari ibarwaniriye. Imana yacu nishimwe. Itegereze, isuzume, urebe niki wishingikirijeho, niki wizeye cyakurwanirira. Wishingikirije ku maboko yawe, wishingikirije ku bakomeye uziranye nabo, wishingikirije ku cyubahiro ufite. Niba ari ibyo wishingikirijeho, ibyo ni ubusa. Ibyo ntacyo byakumarira, ntabwo bishobora kukurengera, ntabwo bishobora kugukiza. Ubwenge bwawe ntabwo bwagukiza umwanzi, ubwenge bwawe ntabwo bwakurokora mu rupfu, imbaraga zawe ntabwo zakurwanirira ngo zibashe kukuneshereza. Tunesherezwa n'Uwiteka Imana iyo tumwikomejeho tukamwizera. Imana yacu nishimwe cyane ko mu ruhande rwe ari kumwe n'amaboko y'umubiri. Uyu mwami wa Shuri yari ari kumwe n'amaboko y'umubiri, yari yishingikirije ku maboko ye, yishingikirije ku ngabo nyinshi afite. Ngo ariko mu ruhande rwacu turi kumwe n'Uwiteka Imana yacu, niyo idutabara kandi ije kuturwanirira intambara zacu. Nuko abantu ngo bishingikiriza ku magambo ya Hezekiya umwami w'Abayuda. Imana yacu nishimwe. Hezekiya uyu mwami w'Abayuda yari yishingikirije ku mbaraga z'Imana isumba byose. Ni nabyo byiringiro yaremye ku ngabo ze, ku bantu be ayoboye. Arababwira ati ntimutinye, nimukomere mushikame. Uyu mwami uduhagurukiye n'ingabo ze yishingikirije ku maboko ye, yishingikirije ku mbaraga z'umubiri, ariko twebwe twishingikirije ku Mana ishobora byose. Imana yaremye ijuru n'isi n'ibirimo byose. Jya wishingikiriza ku Uwiteka Imana. Imana yacu nishimwe. Hezekiya yanejeje cyane, namukunze. Ntabwo yigeze yishingikiriza kuri za ntwaro yari yarundanije, ntabwo yigeze yishingikiriza ku ngabo yari yegeranyije yumva zizarwana urwo rugamba, ahubwo yumvise ko nubwo yaguze intwaro akazigira nyinshi, ndetse ingabo nazo akazongera, abasirikare akabongera, ntabwo yigeze yishingikiriza kuri ibyo, ahubwo yari yishingikirije ku mbaraga z'Uwiteka Imana. Umuntu wishingikirije ku mbaraga z'Imana arahirwa. Umuntu wishingikirije ku Mana nta kintu kimushobora. Reka dusome twumve umurongo wa 9. Haravuga ngo hanyuma y'ibyo Senikerebu umwami wa Shuri ubwo yari yagerereje Irakishi n'ingabo ze zose, atuma abagaragu be kuri Hezekiya umwami w'Abayuda no ku Bayuda b'i Yerusalemu bose ati, Senikerebu umwami wa Shuri aravuga ati, mwiringiye iki kibatera gutegereza kuzagoterwa i Yerusalemu? Urumva wa mupagani, wa mwami w'umupagani atangiye kujya kudehesha abantu, kujya kubaca intege, kubabwira amagambo y'urucantege kugira ngo bacike intege, bagire ubwoba. Imana yacu nishimwe. Yagiye guhindura ubusa bya byiringiro Hezekiya yaremye mu bantu be, abereka ko Uwiteka Imana iri kumwe nabo, iri kumwe n'abikomeye kurusha izi ngabo za Ashuri zibahagurukiye. Azana umwuka w'urucantege. Uko niko umwanzi akora. Iyo niyo ntwaro umwanzi arwanisha, iyo ashaka kugira ngo atsinde abantu, ananize abantu, abatera ubwoba. Ntukagire ubwoba. Ni wumva ufite ubwoba muri wowe ugatinyishwa n'ibiriho, mwene data, wowe unkurikiye nawe uzankurikira, wowe unyumva uzafungura ubu butumwa ukabwumva, ukumva muri wowe wasobetswe n'ubwoba, ujye umenya ko uwo ari umwuka wa Satani.
ntabwo ari umwuka uva ku Uwiteka Imana. Ijambo ry'Imana rimbwira neza ngo ntabwo twahawe umwuka w'ubwoba, ahubwo twahawe umwuka w'imbaraga. Imana yacu nishimwe. Umurongo wa 11 haravuga ngo mbese Hezekiya ntabashuka ngo mwicwe n'inzara n'inyota, akavuga ati Uwiteka Imana yacu izadukiza amaboko y'umwami wa Ashuri. Umva ukuntu atangiye kugandisha abantu, umva ukuntu atangiye guca intege abantu b'umwami Hezekiya ayoboye. Hezekiya uwo si we washenye ingoro zayo n'ibicaniro byayo, agategeka abayuda n'ab'i Yerusalemu ati muzajye musengera imbere y'icyotero kimwe gusa, kandi aba ari cyo muzajya mwoserezaho imibavu. Mbese ntimuzi jyewe n'abasogokuruza banjye ibyo twagiriye amahanga yose yo mu isi? Imana z'amahanga yo mu isi hari ubwo zashoboye gukiza ibihugu byazo amaboko yanjye. Umva uko kwiyemera k'umupagani, ariyemera imbaraga ze, ariyemera ibyo yakoze. Umurongo wa 14 hakavuga ngo mu mana z'amahanga basogokuruza banjye barimbuye rwose, n'Imana ki yashoboye gukiza abantu bayo amaboko yanjye, bikabemeza yuko iyanyu Mana yabankiza mwebwe? Nuko rero Hezekiya ye kubabeshya ngo abashukashuke atyo, kandi ntimumwemerere, kuko ari nta mana y'ishyanga ryose n'ubwami bwose yashoboye gukiza abantu bayo amaboko yanjye n'ay'abasogokuruza banjye, nkanswe Imana yanyu. Maze abagaragu be bitumiririza n'ayandi magambo batuka Uwiteka Imana n'umugaragu wayo Hezekiya. Kandi Senakeribu yandika inzandiko zo gutuka Uwiteka Imana ya Isirayeli no kubeshya no kuyisebya, ati nk'uko imana z'amahanga yo mu isi zitakijije abantu bazo amaboko yanjye, niko n'Imana ya Hezekiya itazankiza abantu bayo. Maze abo bagaragu barangurura amajwi arenga mu Ruyuda, babwira abantu b'i Yerusalemu bari ku nkike ngo babatere ubwoba, babakure umutima, babone gutsinda umurwa. Bavuga Imana y'i Yerusalemu bayigereranya n'imana z'amahanga y'isi, kandi zararemwe n'intoke z'abantu. Imana yacu nishimwe cyane. Umva wa muntu wewe wishingikirije ku maboko yawe, wowe wishingikirije ku bwenge bwawe, wewe wishingikirije kuri bene wanyu bakomeye, wewe wishingikirije ku kintu icyo ari cyo cyose cyaremwe n'amaboko y'abana b'abantu. Umva uri mu kaga, uri mu kaga. Uyu mwami yirasa amaboko ye, arirata cyane, yirata ibihugu ngo yatsinze, ngo imana z'amahanga ntizashoboye gutsinda amaboko ye. Yagereranyaga Imana yaremye ijuru n'isi n'imana z'amahanga, n'ibigirwamana, n'imana zitari Imana nyakuri. Umva wowe ugisuzugura Imana ukumva ko nta mana iriho, ibi bintu byose, ikintu icyo ari cyo cyose wishingikirijeho wumva ko kiruta Imana, uri mu kaga. Ndakugira inama yo guhindukirira Imana. Imana niyo ibeshejeho byose, Imana niyo iguha umwuka uhumeka. Haleluya. Niyo mpamvu ubona niyo umuntu aryamye kwa muganga yabuze umwuka, bamushyiraho biriya byuma byongera umwuka, ariko Imana iyo itamuhaye kubaho ntashobora kurokoka urupfu, arapfa umwuka umuvamo. Imana niyo itanga umwuka nyamwuka. Rero Imana niyo ikwiye kwishingikirizwaho. Imana yacu nishimwe. Reka twumve ukuntu Imana yarwaniriye Hezekiya n'abantu be bikomeje kuwiteka Imana. Aba bantu bishingikirije ku Mana, batigeze bishingikiriza ku ntwaro nyinshi, batigeze bishingikiriza ku maboko y'ingabo zabo, batigeze bishingikiriza ku bwenge bwabo no kugukomera kwabo, ahubwo ngo bakishingikiriza ku Uwiteka Imana. Turasoma umurongo wa 20 n'uwa 21, niho nsoreza. Twumva imbaraga z'Imana yacu, twumva uburyo Imana igita
itabara abantu bayikomejeho. Twumva uburyo Imana igikora imirimo n'ibitangaza ku bayizera bakayikomezaho bakaba ariyo biringira. Twumve uburyo Imana igirwanirira abantu bayo bayisunze bakayubaha bakayicira bugufi. Twumve n'ukuntu igikoze isoni ba bandi bishyiraga hejuru bayisuzuguraga bagatuka izina ryayo. Umurongo wa 20 aravuga ngo ibyo bituma umwami Hezekiya n'umuhanuzi Yesaya mwene Amose basenga batakambira iyo mu ijuru. Nuko Uwiteka yohereza marayika atsemba abagabo bakomeye bose b'intwari n'abatware n'abagabo bari mu ngerero z'umwami wa Ashuri, maze asubira mu gihugu cye akozwe n'isoni. Nuko ageze mu ngoro y'Imana ye, abo yibyariye bamwicishirizamo inkota. Umva wa mwami w'umupagane, iherezo rye ryabaye ribi cyane. Imana yacu nishimwe cyane. Ibyo yishingikirijeho ntibyabashije kumurokora. Mbabajwe n'aba bantu yaroshye yashutse, akabashuka kwiringira amaboko ye, akabashuka kwiringira ibitari ibyo kwiringirwa. Nta wundi wo kwiringirwa n'Uwiteka Imana. Imana yaremye ijuru n'isi niyo yo kwiringirwa. Wikomeje ku kimwe data mukundwa wowe unyumva ko turi mu bihe bikomeye. Ni iki wishingikirijeho? Aho ni wishingikirije ku bakomeye, aho ni wishingikirije ku bwenge bwawe, aho ni wishingikirije ku butunzi bwawe. Ibyo ntabwo ari byo kwishingikirizwaho. Ibyo ntacyo byakumarira. Ibyo ntacyo byakumarira, ntibyagukiza imbaraga z'umwanzi, ntibyagukiza imbaraga zihagurukiye kukurwanya. Ariko niwishingikiriza ku Uwiteka Imana, urabona kugira neza kw'Imana, urabona gukora kw'Imana, urabona gukomera kw'Imana. Uyu mwami wa Ashuri wishingikirije ku maboko ye yashoje nabi, yagize iherezo ryiza, ngo yasubiye yakozwe n'ikimwaro. Haleluya! Ibyari biguhagurukiye nshuti yanjye, wowe wiringiye Uwiteka Imana, wowe wikomeje ku Uwiteka Imana, bigiye gukorwa n'isoni. Bigiye gukorwa n'isoni ubireba, nk'uko uyu mwami wa Ashuri yakozwe n'isoni, ngo agasubirayo, ngo akagenda akozwe n'isoni. Nuko ngo ageze iwe, ngo abe mu rugo rwe, abana be yibyariye nibo bamwishe. Imana yacu nishimwe. Haleluya! Imana izi kurwanirira abayo, Imana izi gukiza abayo bayikomejeho nshuti yanjye. Imana izi kurengera abayikomejeho, Imana izi kurengera abantu bayo bayizera bayiringiye. Ibyiringiro byawe byubakiye kuki? Wikomeje kuki? Ndakugira inama yo kwiringira Uwiteka Imana. Imana niyo yo kwiringirwa yonyine. Iyo wayiringiye ntabwo igukoze isoni. Mwene data mukundwa, reka nsengane nawe. Ndashoje ubutumwa bwanjye, ariko ndakugira inama ngo isubireho. Mwene data, we wari wishingikirije ku kintu icyo ari cyo cyose kitari Imana, we wari wishingikirije ku kintu kitabasha kugukiza, ku maboko yawe, ku bwenge bwawe, hindukira wishingikirize ku Uwiteka Imana. Hindukiza umutima wawe. Amaboko yawe ntabwo yagutabara, amaboko yawe ntiyakurengera, ubwenge bw'ab'isi ntibwakiza isi. Haleluya! Uretse Imana umuremyi w'isi n'ijuru, niwe wenyine ubasha kudukiza twebwe abari muri iyi si. Niwe waturokora ibiriho kubera muri iyi si, maze abantu bakongera bakagira amahoro. Wowe ntacyo wakwigezaho, ariko hamwe n'Imana tubasha gutsinda. Abayiringiye irabatabara, ntabwo ibakoze isoni. Wowe ufite ikindi wishingikirije kitari Imana, uzakorwa n'isoni nk'uko uyu mwami wa Ashuri yakozwe n'isoni. Sinkwifuriza gukorwa n'isoni rero. Mwene data mukundwa wowe unkurikiye, fata icyemezo cyo kwishingikiriza ku Uwiteka Imana. Twabonye abantu biringira Uwiteka Imana, bazi Imana, batishingikiriza ku maboko y'abana b'abantu, batishingikirije ku ntwaro, batishingikirije ku bwenge bwabo. Ibintu bimaze gukomera, bafashe umwanya ngo baratakamba. Uyu mwami Hezekiya na Yesaya ngo barasenze batakambira Imana yo mu ijuru. Imana irumvira tabara. Haleluya! Iyo wihereranye n'Imana ukayitakira, ukayereka ibigukomereye, ukayereka ibikugoye, Imana ijya ibasha guseruka. Imana ijya ibasha guseruka aho intwari z'abana b'abantu zananiwe. Imana ijya ibasha guseruka igatabara umuntu wayo wayisunze, akayiringira, ikaza ikamuteturura, ikaza ikamurwanirira, ikamutsindira ibyamurwanyaga byose, ikamushyira mu mahoro. Nimwakira ijambo ry'Imana. Imana iduhana umugisha. Reka nsengane namwe.
Uwiteka Mana ndagushimye kumpaye kuvuga ijambo ryawe nk'uko warimpaye. Genderera buri mwe wese wumva ubu butumwa nyakubahwa Imana, umuhe gufata icyemezo kizima ahindukirira Imana. Mwami ndasengera buri muntu wese uzumva ubu butumwa, ayo Uwiteka Imana wari ufite ikindi yishingikirijeho kitari wowe Mana yaremye ijuru n'isi, ahindukize umutima we yiringire wowe Mwami, yishingikirize kuri wowe kuko ni wowe wo kwishingikirizwaho. Ayo Uwiteka Mana tujye tubona ubwenge bw'abiyisi bunanirwa, tujye tubona abanyacyubahiro b'iyisi bapfa bakagenda, ntawe ujya ashobora kwikiza urupfu, ni wowe wenyine ujya ubasha kubeshaho abantu. Mwami Imana ni wowe ujya wongerera umuntu igihe cyo kubaho. Reka abari muri iyi si abumva ubu butumwa basobanukirwe, bamenye iryo banga, bamenye ko ari wowe wenyine ubasha kubeshaho umuntu, maze bakwizere. Urakoze nyaguhora ku ngoma, urakoze Uwera wa Isiraheli. Ndagushimye ko wumvise gusenga kwanjye. Humugisha buri mwe wese unyumva, wumva ubu butumwa bwiza mu izina rya Kristo Yesu. Shalom. Nomero zanjye kubakenera kumvugisha munkeneyeho inama cyangwa mukeneye gusengana nanjye ni 0782473245. Uwiteka Imana iduhana umugisha. Kandi wowe ufunguye iyi channel ya YouTube ari ubwa mbere, ujye wibuka gukora subscribe kugira ngo ujye ubasha gukurikirana ubutumwa bwiza tunyuza kuri iyi channel. Uwiteka Imana iduhana umugisha. Shalom.